Abafite izo ndwara zose, cyane cyane nyine diyabete, indwara z'umutima, za kanseri zitandukanye, kandi bakongeraho kuba yenda banafite imyaka irenga 50, nagira ngo rwose mbakangurire yuko bakwiye kwirinda inshuro enye, eshanu kurusha abandi bantu. Ntabwo ushobora kujya hanze kugira ngo abantu muhura babe ari abantu bakeya, kandi nabo ufitiye icyizere yuko nta handi bagiye gushaka ubwo burwayi. Reba ukuntu ukurikiza ziriya nama zo kwirinda, ni ukuvuga gukaraba intoki, yego, ariko niba hari n'urwaye agacurane ako ariko kose, ugumane za metero no mu rugo ku bo mubana. Nibiba ngombwa uwo nguwo ukorora ufite ibicurane yambare agapfukamunwa igihe akuri hafi muri iyo metero, kuko iyo witsamuye bagaragaje ko bishobora ku ayo macandwe n'ibyo bimyira bishobora kugera kuri metero 4 y'aho uhagaze witsamuye cyane. Mbese wirinde.